ni mukwezi agiye gushaka mukuru we amuhamagara hamagarira nyina ababadire nyina arihe ahari kuko namubiyeweka mukuru wawe ashobora kuba atababaye ba mama wawe ariko mama wawe yari babana mwembi babiri umwe agira ibiro ubundi nazi mama wanjye nababara afite igikomere ku mutima kugira hano bwe basa ndi bushake mukuru wanjye mubabare so zamaze gukiwa none kimiteke mana bora madam arambwe ariko akazi wakoze ndi keze uhuza abo bantu jambo y'imana ngo aba abantu bahuza bitwa abana b'imana ikiganza bwa ngo tibawere ndo mu kisaba tabaganya kubanga bari itwa abana ba Katonda ngo bahawe umugisha abahuza kuko bazitwa abana b'imana satani yamuzanye ngo gutandukanya ariko Yesu cyamuzanye ngo kongera guhuza Yesu amaze kuva kuri Isirayeli agusigira umurimo ukomeye.